kuri wava va nawe reka wiba ukabure we mama wa Valentine wa Valentine kuri wava va nawe reka wibwira abantu amazina yawe by'umwihariko ndakumfashe nta kibazo nanjye nitwa Nyirasafari Serafine nkaba ndi umuvandimwe wa vava bakaba ngwa ku mugongo vava aragukurikira ni wowe wakurikira hagati yawe nawe nta wundi mwana urimo nawe mama ihangane kandi komera ihangane kandi komera komera nimara kugerayo ubwo nibwo atangira kumbwira ibintu uko bizagenda yego rero nkambwira ngo se kuri mbu uzapfa njye ntabwo nzakira kuyambwiraga ngo njyewe ngo nzapfa ufite ubwoba bw'uko ugomba gupfa upfa ufite ideni kora mu gakapu ayo mafaranga nategereje ejo nakoresheje imodoka nyuma yakuye arayampa ikibyo mbambwiye rya nyuma ni uko yambwiye ngo n'ubundi ku gihanga ari imbwa yarambwiye ngo ntuzabye kandi ngo nyine tuvuga tuntu n'utundi ijambo rya nyuma arambwiye ngo ndagukunda nagukundaga nawe ukankunda naho nabiherukije kuboneza igitambaro none ubundi gutega igitambaro kurambura amaso gutya ntabwo byankundiraga ndarembye cyane yari yambwiye ngo aho nzagwa keka ngwe kure ariko numvaga ko nashaka ko muzashyira kumbura amazi niko yavuze nshaka ko muzashyingura ahantu bashyinguye titireri yewe numvaga byashoboka akajya ahantu yabwiwe yifuje kuko ubushobozi bwo kumugezaho buri bubone nibiramuka bubonetse abashoboka kubona kugira ngo mbare nk'inota y'igihumbi abategerwa barategerwa abashoboka niyo turakora